Yes, reka mbashimire kandi mbifurize ishya n'ihirwe mwe mwese mudahwema kutwira ko mutuba hafi mu biganiro byacu bya buri munsi. Iyi ni Day to Day TV murabibona aha turi ni Pele Stadium hamaze kubera umukino wa championnat journée ya mbere 2023-2024 ni match yari iteye ubwoba ku rwego bamwe batatekerezaga ni Gasogi United yari yakiriye Rayon Sports ni journée ya mbere Rayon Sports itsinze ibitego bibiri kuri kimwe. Uyu muntu kuri kamera za Day to Day TV muramubona ni mutara mu Ruvuyanga. Uyu ni umunyamakuru kuri RBA cyangwa se kwitangaza makuru cy'igihugu. Twifuje kumutumira kuri Day to Day TV kugira ngo tumubaze uko yabonye champion nk'umuntu kwitangiye ndetse n'uko yabonye umukino nk'umuntu wogeze umupira cyangwa uba muri sport cyane. Ruvuyanga karibu kuri Day to Day TV. Bagaza cyane. Umukino wabonye ute nk'umuntu wari kuri mikoro za radio wa wogezaga ni gute wabonye Rayon Sports itangiye championnat ni gute wabonye Rayon Sports ishobora kuzitwara gira ishusho uduhantoye. Ta kamera kuri Gasogi mbanze mpereze credit ikipe ya Gasogi United. Yes. Buryo hari ubwo umuntu atsindwa ari kureba buryo yatsinzwemo. KNC marigere yo kuba aba yashyuhije umukino bigatuma n'abakinnyi bagira pressure bakirana pressure kubera umuyobozi wabo amagambo yatangaje mbere y'umukino. Yego. Ariko bakirinye umupira uri impeccable umupira mwiza cyane. Vraiment. Nubwo batsinzwe igitaranyo ku gikinyo cy'igitego kimwe ariko Gasogi United bro first of all coup de chapeau kuri Gasogi ndetse n'ubuyobozi bwayo. Yatumye ntekereza ku makipe yandi azaza adakira nka Rayon Sports ahura na Gasogi. Yego, bazayumva. Azaza yiyahura kuri Gasogi. Yego. Arambabaje. Azayumva muri make. Icyo urabona se uko mbwira abafana b'urubambye ngo. Yego. Mufite ikipe nziza. Cyane. Ngubwo ubutumwa Ruvuyanga atangiye abagezaho. Nibwo ubutumwa naheza abafana b'ikipe ya Gasogi. Cyane. Imitegurire yo ya impeccable nka Gasogi niyo yari yakiriye ubonaga yuko mu byukuri amafaranga barayabonye bari benshi kabisa ndetse n'imitegurire n'imyinjirize byagenze neza usibye ko ngiye no kuri radio nabivuze. Yego. Akantu bakoze k'ikosa ni kamwe ko kwigira abantu bakora muri regi haratwogereza umuriro bakawukuramo karakaru nako bazagasaba imbabazi vraiment. Nsigaye mvuga shakabisa ikiyiko nsigaye nyita ikiyiko exactly niko bimeze nituye tushima tujye tunenga tunashima vraiment president ubyumve rwose hari muri mu banyamakuru twabuze umuriro ariko twihanganye ariko ntibizasubira. Yes yes yes. Iyo rero ni Gasogi. Rayon Sports njewe nayirebye amabere yikora nonse kabisa kuri Rayon Sports yakinye na APR kuri Super Cup irayitsinda bya tukubusa abantu tugira ngo ni bya bindi ngo by'umupira ku buryo n'abantu bajanga bajavanga ngo match ngo ntisa nindi ngo match ntago ari photocopy ariko Rayon Sports ikintu cya mbere intere y'ubwo dore ngiki Rayon Sports ifite squad iteye ubwoba bro kabisa. Umuntu bita bakuyemo retsenzi nga ruvumbu bakuramo Aruna Musa Majari Majari wa bakuramo uyu murundi nanone mbita Emmanuel binjiza Eric ngenda himana binjiza Karisa Rashidi yes binjiza uyu mwana Ndekwe Felix Ndekwe Felix bro urumva abakinyi bari bicaye kandi bakomeye bari kuri calibre yo kuba abanjemo ramutse badahari agakina bari nabo bakora mbega byaba nkabyaye n'ibya Guardiola na Man City hahandi yakora mugabo mahereza akaza na Phil Foden akaza nawe akora ibi akora mu Jack Grealish akaza ndi mu so ni Rayon Sports nabonye ntere y'ubwoba ndahikomere yego Rayon Sports bashobora kubona carton rouge umukinnyi wabo ntazagaragara match kurikira ariko kuri match kurikira ukibagirwa yuko hari umukinnyi wabonye ruje urumva cyane kuno gikombe ndacyumva cyane icyo kintu abantu bazatinyira Rayon Sports. Yes nuvuga ngo ubutumwa kuri abo ku yandi makipe azayumva mu byukuri Aruna Musa Majari. Yes yes twabonye Musa Majari wanabwiye abareyo ndababwira nti niba mugera mwicara nk'imfura niba mubona mwaramuhaye make para raporo y'ibyo arimo kubakora mwongera ndi twabonye kuri match twabonye kuri Super Cup atarakina kandi mubona mwaramuhaye menshi gato niba mubona mwara yarabahenzewe ahubwo mu mwongera ndi nka bonus vraiment iyo ni bonus Ruvuyanga musabi mu byukuri uravuze kuri Haruna Majari wa match ya Super Cup ntitwamubonye kubera ibibazo by'ibyangombwa. Yes kwa tutara mabonye y'amahirwe ya APR. Yes APR yagize amahirwe nuvuga ngo ariko nkuko nakiraga umupira hano yaza kuba ari hariya
Kanamugira Roger yicaye ko twabonye nuwari urimo se nubundi yakoze ari byo bavuga ko nubundi yakoze ibire niho nakubiraga Rayon Sports iteri ubwo bifite effective bro ifite squad ikomeye iremereye cyane ikipe ngiyewe ikindi kintu ngiye no gusoreza nayo ikindi kintu mbaza yego ikindi kintu ngiye gusoreza Imana y'u Rwanda izafasha abareye niba ibakunda Imana uzafasha abareye ntibazabura imishahara y'abakinnyi Exactly. Cyo cyo nangiye kubaza noneho bibiri ibazo bibiri dusoza. Ikipe Rayon Sports rwose ntakubajije ku mikino mpuzamahanga ukubona izahura n'ara ma ekipa azasohora harimo Kamega Homeboys harimo ari Hilal Bengazo muri Libya hazavamo imwe muri izo. Urabona ari ikipe iri kuri calibre yo kuba yatsinda ikipe imwe muri zigajya mu matsinda. Calibre iriho. Ahubwo nabwo navanga izayitsinda 100% na kwisha. Aho ngo nakwirezereva. Yes. Impamvu nakwirezereva. Nuko ntazi Yaba Kakamega Homeboys yaba ari Hilal Bengazi zihagaze gutese ubwo ni ibintu tuzareba nakwirezereva ariko Rayon Sports ubushobozi bwatsinda izo zombi yaza yose abareho barabufite Rayon Sports APRFC zakina reka tugasorezeho ni twanyara tayivuze ku munsi wejo sa 9 icyo na gadidi kagati yamaze kugera hano urabona ibitoro bakoze ni imyitozo bayikore bakoze sa 9 uyu munsi bayikoze kuko match ne ya Rayon Sports ni saa moya so bakoze imyitozo amasaha y'umukino bazakinira n'undi saa 9 so muri APR amakuru ngiye namaherukaga nta mukinnyi warufite ikibazo yego usubira igihe na Clement wagiye kwifuza muri Kenya warufite ikibazo cy'imyanya y'ubuhumekero Imana izamworohereze kandi agaruke mu kibuga neza Imana imufashe kabisa ariko APR iriteguye kubyengera motivation nawe urabizi yes ndabizi cyane n'urucabana nyuma yo gutakaza iriya match se ya Super Coupe ubu ntibaba barataye ibyo abakinnyi niba abakinnyi bafite matrice cyangwa se bafite ubwenge bwinshi atari abana nicyo kintu bagomba gukora hejo abakinnyi ba peri ntabwo bakwiriye guheranwa n'agahinda ntabwo bakwiriye guheranwa n'insinzwi ya Rayon bagomba kugira icyo bahindura guhita bakora icyo bita ngo ni quick reaction ibwira abakunzi ba peri ko match idasa n'indi Exactly no bundi. Sinzwe bishobora guheza amasomo yo kwitwa neza ubuta. Yes. Ejo saa 9 usibye ibintu ngo by'umupira. Ngiye niteze insinzi ya pe. Urakoze cyane. Uyu ari Ruvuyanga rero umunyamakuru twemera cyane ukora ku gitangazamakuru cy'igihugu. Turagushimiye kuba uduha ikiganiro kuri Day to Day TV n'ikindi giye wenda uzongera utuganire. Tuba turi kumwe. Zabihe byiza. What is your question? Okay, mumaga mama ke ikipe ya sport ya vitsinzi ya kushiri. Ibyo nabimusubije uzagira kwifata kuri. Thank you.